Mwicuze mwaracumuye, mwicuze mwaracumuye, mwicuze mwaracumuye. Naciriwe inshuro nkiri incuke, ncunaguzwa ncumbitse, nicwa nicaye ku bwanyu mutanyumvise. Umunsi mutangira ibyo nise ubusenzi, iyi si nari ntarayisesekaraho nkisuganya ntegereje ibise ngo nsohoke nsige. Mama wari kumbyara byaje kwanga, aracurika aracunaguzwa, aratuka aratotezwa, azira ubututsi atihaye. Mwicuze mwaracumuye, ko mwangiza incike nceceke mbimire, cyangwa nce bugufi mbicire. Byose ndanze mwicuze mwaracumuye. Ko nshimye bari inyenzi, inyambo bari mwebwe, ndamukanye induru ngo mpamagare impuruza mwicuze mwaracumuye. Mutumututsi ntatora agatusha, ashengurwe n'ishavu, higa abahutu biturize batimaze. Naho abatutsi bazerera inyuma y'imirizo y'inka zabo ngo borore dusarure. Nibavunika baza n'ubundi ntibavunyishije, mureke twikoranye dukore dutsemba abanzi batazana inzangano bakatwicira umuco. Barya ni ibicucu, mwiga imbunda tuzumva impundu zayo twivuna umwanzi, maze twiturire muri paradizo. Ayo mahomvu yose yarumviye rwose, inyokotutsi iratsembwa. Umuntu agambanira uwamugabiye, yica uwamucumbikiye. Ko nshimye bari inyenzi, wowe wabishe wari iki? Nabona izuba nabanjye nta murambo wishwe n'inyenzi nzi. Sinabita intare, birya nayo byayitera intinyi. Kwica busenzi urimo gusekera gusaba gusabana, kwica ucucuma mu isekuru ko byari umuco se byo ni ubumuntu. Kwica ukubita ku nkuta utakuvuza igitambambuga. Mwicuze mwaracumuye, igihugu mwaragitemye nk'abatifuza ko gishibuka, mushaka ngo gikongoke mwigumanire ubutunzi bwahe bwokajya. Uko nyuze kuri Nyabarongo irinyibutsa inyikirizo yariho cya gihe, utagira icyaha useka amasara agasese, kuberewe n'ubusugi, ukaba umusahura busimba, ukamuhemba mbona, ukamuroha muri Nyabarongo, ukamugabiza ingona zigatura imibi, inkongoro nazo ukazibera shebuja, ukazishumbusha abadushimishaga. Mwicuze mwaracumuye, mwicuze mushize amanga, birya uretse no kuba rwose bitari iby'i Rwanda nta n'ahandi mbizi. Sinabaca ikiru cya birya byaha sinakibona habe namba. Mwicuze mwaracumuye, mutakambire Rugira. Kwibuka sinzika ni inzira nziza yo kunzahuraho nziritse, mu gaheri n'agahinda, mu marira n'amaganya. Kwibagirwa byo byaba ari ubupfapfa bupfunditseho ubupfu, naba mpfuye mfutse, naba mpfobije abanjye. Mwicuze mwaracumuye, n'abahakana barya barigiza nkana, kereka niba baboneye intimba narayitoraguye. Muri Mata 94 amaraso yatembye ino Rugira yasuhukiye imahanga, none dore yaragarutse. Abihishe mwigaragaze, mwicuze mwaracumuye. Rwa Rwanda rwanjye rwo hambere rwaremye inkongi muri nge, rwancumuyeho bidaciriritse namba, rutuma mbaho nk'imbohe. Igihe kirageze ngo mwicuze mwaracumuye. Twunge ubumwe twembi, twambara ubunyarwanda inyangarwanda zari zaranyaze. Ingengabitekerezo ya jenoside, kiriya cyorezo gifatwe by'iherezo, gishyirwe mu buroko burundu, tuve mu bukode bw'ubukungu, twubake uru Rwanda. Reka nsubike iyi nganzo sinayigera ku musozo, gusa batimaje baticuje mugani bikwiye. Mwicuze mwaracumuye. Iyi miturirwa itatse kwa Gihanga ni imbaraga za bene Kanyarwanda, batahije umugozi umwe, bisuzumye bakisuganya. Mwe muri iyi gihe ni ryari ngo mwicuze ko mwacumuye, ngo mutakambire wo mwatoteje, muturane nta mahane. Iwacu isango ni isange, reka nsayuke nta n'inda nino twigeze, ngo yenda tumire imbabazi ducane ibyazimye. Kwibuka niyo njisha ijisho ubunyarwanda, niyo nkindi nambitswe nkerewe n'ababara. Mwicuze mwaracumuye. N'Umushanana Record.